ikibazo kiracyari cyakindi neza neza mu rwa makuru kivuye amajyaruguru igoma ninde mu byukuri kwica abantu kugeza ku rwego rwo kwimirambo itoragurwa biri sahana buri munota mu gihe FARDC kugeza ubivuga ko irinze umutekano w'uyu mu rwa makuru kivuye amajyaruguru igoma kandi ngo nabategetse kugeza ubwo niyo babarizwa ibyo byose bikaba ikibazo kiri kwibazwa kugeza ubu cyaburi igisubizo mu gihe ibibazo by'umutekano muke byo biri gukomeza gufata indi ntera ku rwego rwa nyuma imirambo ziratoragurwa ubutitsa ese birabazwa ndiye kugeza kuri aka kanya ni ikibazo gikomeye E23 ngo igomba gukemura Ese izagikemura gute byose turaje tubikubwire neza gatanu kuri gatanu ariko nanone ku rundi ruhande biremezwa neza ko mu gace kitwa Buguri E23 aribwo bwa mbere hagarika ibitero biri ku rwego nk'urwo yagabweho kugeza kuri aka kanya bikaza guhagarikwa kandi bigahagarikwa bidasabye imbaraga ndende ndetse z'umurengera kugeza ubwo E23 nayo kugeza ubu itazi ngo byagenze gute ariko FARDC kugeza ubu insinzi n'ibikorwa bya gisirikare rizi kuri bugereho byose byapfubijwe ese byapfubijwe gute E23 nize imbaraga kugeza ubu zihagarariye mu gihe bizwi neza ko kugeza ubu ibibazo by'umutekano muke ndetse n'intambara karundura yo yamaze kubura byanyabyo E23 zishingikiriza kuki nubwo yatatswe ibice byose ibyo byose nabyo turaza tubisesengure neza kano ku kandi kuri bikomeje kuvugwa ku kigo cy'imirwano si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande E23 mu guca agasuzuguro kugeza ubu ka Kinshasa ndetse n'ubutegetsi bwa Kinshasa yakomeje kwivana mu biganiro bikomeye birimo n'ibya Rwanda muri Angola ivuga ko bitayireba ndetse ngo n'ibya Nairobi nabyamaze kubyikuramo ese E23 icaka gasuzuguro gute mu gihe FARDC yarizi ko ariyo nzira nziza yo gucishamo buri manganye n'ibikorwa byabo by'ubugizi bwa nabi kugeza ubikomeza kwibasira abaturage ndetse no gukomeza intambara yibwira ko ngo iri mu biganiro ibyo byose turaje tubikubwira akantu ku kandi nanone kandi ku rundi ruhande Uganda ibintu byongeye guhindura isura mu buryo bukomeye Gen Z urubyiruko ngo rwanyuma rwemeje ngo kwinjira mu nteko ishinga amategeko ngo bagasohora byihuse ngo bitanita amongi bamaze kumungwa na ruswa n'ibikorwa ngo by'ubugizi bwa nabi ngo byo kwicisha abanyayuganda inzara n'ibindi byinshi kugeza bari guteza urubyiruko ibyago bikomeye ndetse n'induru n'imiborogo zikomeje kumvikana muri Uganda kufungwa rikabije cyane ry'abari kwigaragambya ndetse n'inkoni nyinshi ziravuza ubuhuha ese uru rubyiruko ruzaba nk'urwo muri Kenya byarangiye rukandagiye mu nteko ishinga amategeko rugakora ibyo rwishakiye ndetse rukanayangiriza mu buryo bukomeye kaducunge neza ibyo muri Uganda byo biraza guha gahumunwa mu buryo bukomeye cyane ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turi bwinjire muri updates zitandukanye z'ibikorwa karundura kugeza ubikomeje kumvikana ku kibuga cy'imirwano ariko cyane cyane iby'intambara ziri update mu bice byose na teritwari zose ziri kumvikana mu mirwano zikomeye cyane byose turabigarukwa akantu ku kandi ibyo byose tukaba tubiguhaye imikaze wowe nshuti yacu akadasohoka uherereye hose nanone nguze tubane duhuri hano ku muyoboro mugari wa kuregezwa turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze wibuke kubana natwe ukanda like subscribe rekora buto mutuku maze ukore no kunzugira tujye tubana gatanu kuri gatanu muri zinkuru ziko mu byukuri ninde uzatabara abaturage bahora batabaza isaha ku yindi n'umurota ku wundi mu rwa makuru wa Kivu y'amajyaruguru igoma batabaza isi yose ati ninde uzadutabara ibikorwa bya FDLR abasirikare b'abazarendo ndetse n'abasirikare ba leta bamaze kutujogoroza mu buryo bukomeye mu gihe imirambo zigera mu icumi zongeye gutoragurwa umunsi umwe kuri tariki ya 25 z'ukwezi kwa 2024 zigaturagurwa mu bice bitandukanye kugeza ubu zose zishwe kandi zishwe kimwe zirashwe n'abantu bataramenyekana kugeza kuri aka kanya kandi bizwi neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwose bwamaze gushinga imirindiro ndetse bugashinga amatako kuri uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ku ntwaro n'ibikoresho karundura kugeza ubu baryamyeho ngo byose ngo bigamije kurwanya E23 bakanagamba ko ariyo ngo ikotera ubugizi bwa nabi n'ibikorwa ngo byose ngo by'umutekano muke kuri ubu butaka kandi goma bizwi neza ko ngo itari yahagera ariko ibikorwa biriyo byose bikaba ari iby'ubwicanyi ubusahuzi ndetse n'ubugizi bwa nabi byose bisobanurwa ukundi kugeza ubu n'ubutegetsi bwa Kinshasa bumaze kuyoberwa no gushoberwa mu buryo bukomeye ubutegetsi bwa Kinshasa bumaze iminsi bukora iyo bwabaga bwose kugira ngo burebe niba bushobora gutabara abaturage ariko ibintu byamaze guhindura isura mu buryo bukomeye nyuma y'uko ngo abashinzwe gutabara n'abashinzwe ibikorwa bishobora kugira icyo bigeraho kugira ngo uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ngo igire umutekano ari washinzwe kuwuhungabanya kandi wagira ngo nibyo batumwe mu buryo bwa nyabwo ibi byose ngo bikikaba ikibazo cyegekwa kuri leta yazanye ingabo nyinshi muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru zidafite ibyo kurya n'ibyo kubaho mu buryo buhagije ariko ngo zikaza guhohotera abaturage mu buryo bwo mwihariko kugeza ubu nkaho ari byo zatumwe ibi byose kandi bikaba ikibazo kigomba kugerekwa kuri perezida Gisekedi wiyemeje ibikorwa bya gisirikare mu buryo bukomeye ngo ariko bidafite gahunda n'intego ihamye kandi ngo bikaba bidafite n'icyo bigamije kuko ngo kurunda ingabo zose muri uyu mujyi zidafite icyo zihakora byatumye bikurura ubujura n'ubugizi bwa nabi byo ku rwego rwo hejuru ku buryo na leta ubwayo kubihagarika byamaze kunanirana abawazarendo ndetse na FDLR
bahaye umugi bamaze kuyihundira isibaniro udutsiko rw'amabandi ubutitsa twambara igisirikare ndetse tuzi neza amayeri n'ibikorwa kugeza ubashobora gukoresha ibyo ari byo byose kugira ngo bibe abaturage se ngo ntibabasigari bazima bakabica igisirikare bose babarashe ibyo byose bikaba inkuru mbi kugeza ubu ya Peter Chirimwami akomeza kugeza ikinjasa ubutegetsi bwose maze bugakomeza gutetera mu buryo bukomeye imitima y'abaturage batuye muri uwo murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru ngo bamaze kwigarurirwa neza na M23 ngo bateze hamara muko ndetse ngo no kuzongera kubaho kuko ibiri kubakorerwa ngo bimaze guhindura isura mu buryo bukomeye nyuma y'uko leta itoraguye byibura imibiri zirenga 10 umunsi umwe kandi zo zose zikaba zishwe kimwe zishwe n'abantu bivugwa ko ari abantu bameze kimwe kandi ngo ntabandi ni FHDC ibyo byose rero bikaba ikindi kibazo kugeza ubukeru y'itegetsi bwa Kinshasa bwananiwe gukemura ari nayo mpamvu M23 ihora kwisunga mu butaka bwa Kongo ndetse ngigahura ishakwa n'abaturage mu buryo bw'umwihariko bitewe n'ibikorwa kugeza ubigomba kubatabara M23 mu gufatwa nk'abatabazi kugeza kuri uru rwego birimo ibishobora kuzakura urujijo uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru igomba amaze guhinduka isibaniro ndetse benshi bari kwibaza niba bazawuhunga bakawuta hatarumvikana amasasu yeruye nabyo bikabibera ibi byose ngo bikaba intandaro ikomeye cyane yo gutuma Kinshasa akwiye kwemera neza ko iby'umutekano muri Kivu y'Amajyaruguru kuyobora ndetse no kugenzura byamaze kwinanira n'umujyi muto gusa ndetse atari n'akarere kamaze kwinanira mu buryo bwa nyabwo ibi bikerekana imbaraga n'ubushobozi M23 ifite iri kugenzura teritwari eshatu zose ibice binini kandi birenze ibyo leta igenzura n'ubwicanyi buharangwa ibyo bigatanga impamvu nashidikanwa ko M23 koko ngo ari igisirikare gihamye kinakwiye kuyobora abaturage ba Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru mu buryo bwa nyabwo icyegeranyo gikomeye cyane gikomeje gukorwa na African Intelligence kirashira ku mwanya wa mbere M23 mu bakomeje gushakwa n'abaturage ngo bazi bayobora ubu mujyi ndetse ngo n'abaturage batabigaragaza ngo mu mitima yabo bazi icyo bakeneye ariko ubutegetsi bwa Kinshasa ngo kubushigikira byo rwose usibye imbunda barindishijwe ngo ariko ubundi bakabaye babwirenza burundu ngo ntibuzongere kubayobora na rimwe si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande tunyarukiraho bita buguri ni ibitero karundura M23 yongeye guhagarika Ikwariso ya FARDC yari igizwe n'abasirikare kugeza ubu harimo n'abacancuru bari bazanye bya bifaro byabo bamaze iminsi baraguze byuzuyemo abasirikare 100,000 ngo baje kugaba ibitero simo siga ahantu hagamijwe kugira ngo hasenwe ibirindiro ndetse ngo n'intwaro M23 ifite bikavugwa ko ariho za ntwaro kugeza ubu zirimo na misile zihanura drone ngo ariho zari ziri kubarizwa mu makuru bahawe kugeza ubu ataramenyekana ngo ninde wayatanze ariko M23 kubyitwaramo neza nayo yari yamaze kubimenya kare ibaryambushi ikore za mbunda zabo zitwa 33 pararozi yongeye gusenya ibindi bifaro birindwi icyarimwe abasirikare barimo benshi bafatwa mpiri ibyo byose bikaba byabaye neza mu gicamutse cyo kuri uyu wa 25 z'ukwezi kwa 7/2024 neza neza M23 nta kintu na kimwe gikanga ibi byose byongeye gutanga isomo rikomeye maze ubundi M23 hacayemye muri ibikorwa byose bya gisirikare yongera kwerekana ubudahangarwa ndetse n'ubudasabwa igisirikare cyayo nyuma y'ibikorwa byinshi FARDC iri kwigamba ko yatangije ndetse ku mpande zombi kugira ngo M23 icanganyikirwe muri iyi minsi mumaze imyitsi mwumva ibitero byinshi bikomatanyije biri kugabwa kuri M23 bihereye neza ngo muduce kugeza ubirimo hagamijwe kwicanganyikisha ngo ndetse no kwibuza amahoro kugira ngo yemere imanika amaboko muduce tumwe M23 ngo iteke kutugenzura tugenzurwe na FARDC mu buryo bw'umwihariko muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare ziri kumvikana neza ku butaka bwa Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru ariko M23 igashingwa kwe nyuma ati twe ntidushobora gutsimbuka mu birindiro byacu twemeje kururwana uko byagenda kose turi abantu biyemeje guhanganira iby'amahoro ibyo guhangana twe dusubira inyuma byo rwose ngo muzabyibagirwe n'ubutumwa kugeza ubugenerwa abasirikare babawazarindo ndetse na koalisiyo za FARDC zose zigerageza kugaba ibitero byo kwigarira ndetse no kwigarura uduce kugeza M23 bifite ibi byose bikaba ikimenyesho ntashidikanwaho cyerekana imbaraga ubushobozi ubukaka n'ubushongore M23 ikomeje kwerekana ku kigwa cy'imirwanda ku butaka bwa Kongo by'umwihariko hana yihanikiriye abarwanyi n'ibikorwa byose bya gisirikare bibi bikomeza gukorwa na FARDC ndetse na wazarindo ku kigwa cy'imirwanda ku butaka bwa Kongo si byo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ese mwabimenye neza ko kugeza ubu igisirikare cya Kongo ndetse n'ubutegetsi bwa Kongo byose ngo bwamaze kugeza ubu kujya mu gasuzuguro gakomeye ndetse bugacibwa amazi bikomeye na M23 yaciye agasuzuguro ko guhora babirukansa mu biganiro ndetse ngo bashyiraho inama z'urudaca bahora birukanka mu munsi ku wundi ariko
kazi jeza jiriyeho mugihe M23 yamaze kwivana mu biganiro bya Rwanda ndetse ngo na Nairobi mugihe ibiganiro byose byagize icyo bikora ngariko byose bikananirana ubutegetsi bwa Kinshasa bukabica ruhinga ahubwo bugakomeza gukora ibyo bwishakiye ngo ubu ntibazongera kwibarizwamo kuko bitanabareba mu buryo bukomeye ati kuyihe mpamvu M23 nk'umutwe musha kugeza ubu kini karita y'umutwe wa kera ndetse ukaba ufite umutwe wa politiki wa AFC Alliance Forever Congo urugukina politiki nshya kugeza ubu ibiganiro byose ngo Colonel Nanga ntabibarizwamo ndetse ngo ntigeze nabibarizwamo bikaba impamvu ifatika ngo kandi yeruye yemeza ko M23 itagomba gukomeza kwitabira ibyo biganiro kuko n'ubundi bamu buri manga nyine ubujajwa bukomeye cyane Kinshasa idakomeza gukurikiza nayo ubwayo ngo ntiyemera neza ibihava muri ibyo biganiro ahubwo ngikomeza gukora ibitandukanye n'ibihabanye kugeza ubu nivugirwa muri zonama bityo ubuhuza n'ababutera inkunga bose ngo ntacyo na bumwe bifasha M23 usibye gukomeza gutuma ahubwo ngiragabwe ibitero no gukomeza kugabwe ibitero simusiga ngo kandi bikomatanyije bikozwe kugeza ubu ngo n'abantu kugeza ubu bari muri ibyo biganiro ngo nabo bataba bazi neza ngo ibyo bashiraho n'ibyo bavuga se ngo bizajya hehe kugeza ubu Nairobi i Rwanda hashizweho ibintu byinshi cyane byose bigizwe n'amasezerano atarigezwe ashirwa mu bikorwa haba kuri M23 ya kera ndetse n'iyubu kugeza ubu ibyo byose bigakomeza kuvugirwa mu matamatama ariko leta ya Kongo ikabirya neza ngo urwara ndetse ikanabitana n'utwatsi ahubwo ikishura mu bikorwa by'imirwano byo kurwanya M23 kwigira umumarayika n'ibintu byiza byose iba yarakoze ku kigo cy'imirwano ngo bikavaho ibyo byose ikabona ngo ntacyo bimaze bityo nayo ngo yiyemeje kuzagwatira ikanafata bugwato duce yafashe kugeza ubu twinshi kandi dufite n'akamaro gakomeye n'ubutegetsi bwa Kinshasa nabwo bukeneye ngariko byose bigomba gushirwa ku munzani maze ubundi M23 ikamenya ati twe dukeneye iki ibyo byose bikazahirwaho kugeza ubu itongera kugirwa agafuka k'imvugo rimwe no kuvugwa nabi cyangwa se kuvugirwa mu matamatama n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bya FARDC kugeza ubikomeje kwiranga ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Congo hitwaje ikarita kugeza ubu ngo y'amahoro n'ibindi biganiro byinshi bitazwi ngibyo byose bikaba neza ngari bikorwa bitazigera na rimwe bigira iherezo cyangwa se igikorwa cyari cyo cyose kugeza ubu cyongera kubivugaho sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande M23 iri gucanga amakarita menshi yo kongera kwereka Kinshasa ko yibeshe mu gutekereza no gukora ibikorwa kugeza ubu ibyo ari byo byose bishaka kwisubiza inyuma muri ibikorwa byose na operasiyo za gisirikare yihaye ku butaka bwa Congo by'umwihariko ibyo gukomeza kubohora uduce no gukora ibishoboka byose kugira ngo yereke abaturage ko ibitayo ku butaka bw'iki gihugu sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu nzira zerekeza mu mujyi w'ubucuruzi wa Butembo uvuye aho bita Rubero harumvikana izinda mbushi zikomeye cyane karundura M23 yongeye gutega abarwanyi kugeza ubu ba FARDC bahura n'ibyago bikomeye nyuma y'uko ibatwikiye bimwe mu bikoresho bya gisirikare abandi bakasiga ubuzima n'ibikorwa bya gisirikare bihambaye byongeye kumvikana neza ku kigo cy'imirwano tugiye kuza tugaruka akantu ko kandi tubabwira idoni do ku makuru agezweho kandi akomeje kuvugwa neza yongeye gutegisa ibitangazamakuru bikomeye si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande isake FARDC ngo yatumye ubuzima buhagarara mu buryo bwa nyabwo nyuma y'uko ifunze umuhanda uva Sake kugera Goma kubera ambiranse nyinshi ngo na moto zuzuye imirambo ndetse ngo n'ibikoresho bya gisirikare kugeza ngo byagiye bitwikwa biri kugenda bitwarwa n'amamodoka ashinzwe gutwara imizigo ese byagenze bite urugamba ko rwamaze gukomera kurushaho mw'abantu mwe birakomeye cyane M23 yo ngo nta mikino ifite irashaka gukubita ibangura ese ibyo bitero karundura kugeza ubu byifashe bite amakuru akomeye cyane muri ya access ake turaje tuyakubwire neza abari Goma bose batangiye gutitira ati ninde bari bwoherezeyo ninde ukurikira byose bikomeje kuba inkuru zikomeye ku kigo cy'imirwano si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bita Kikukuminova FARDC ngo yongeye kuzamura indege za gisirikare ziswe sura mbaya mu kirere nta zindi ni kajugujugu za gisirikare zigezweho mwese muzi ko zitwika nta by'imbabazi bihari ariko noneho ngo ibyabaye ni uko zitigeze zirasa ese niye mpamvu FARDC yakora ako gashya kugeza ubu ntitange siripurize ikomeye cyane y'imirwano ibyo byose turaza kubikubwira ariko nanone Gisekedi yongeye kwimena inda asobanura impamvu kugeza ubu ngo yangurunuka uwo bita William Ruto kugeza kano kanya gushyigikira perezida w'u Rwanda Paul Kagame ngo kandi bitero ku gihugu cye ese ibyo bivuze kubera iki yabivugiye hehe turaje tubikubwire neza byakomeje kubabaza batari bake cyane nyuma y'uko ngo uyu mugabo akomeje kugira abanzi bakomeye cyane mu karere bitewe n'ibibazo bye kugeza ubu yihariyeho ubwe avuga ko ku butaka bwe ngo icyabidogereje ngo ari aka karere muri rusange gashyigikiye ibihugu birimo n'u Rwanda si ibyo gusa ariko
none Kinshasa ikomeje gutsesa batari bake cyane nyuma yuko ifashe umwanzuro ngo kuburanisha abayobozi ngo bayobore ibikorwa bya gisirikare bya M23 ngo maze ubundi ngo bashire imbere y'inkiko ishire impapuro zo kubata muri yombi hanze ngo uzabirengaho wese maze ubundi abo umwanzuro rwa demokarasi ya Kongo. Ese uyu mugambi mugari watangiye kuri Colonel Nanga kugeza ubu kuburanishwa uhagaze ute? Amakuru akomeye nayo turaje tuyagarukeho, bikabikuye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Tujye kwibandaho neza no kuri cano yanyu amakuru agezweho. Niyo mpamvu tubahaye ikaze inshuti zacu z'akadasohoka, nanone ngo mwongere muze duhurire hano turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa, maze mwibuke kubana natwe mo kandi like subscribe likure butomo tukumukore no kuzugera, maze ubone tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Ni inkuru zikomeye tujye gutangirira isake muri metro neza 28 kugira ngo kandagire ku butaka bwa Goma. Ni inkuru yongeye kuvugisha ibitangazamakuru bitakiri bikeya kubera ko yamaze kumenyekana nk'inkuru ikomeye cyane nyuma y'uko M23 bivuga neza ko yakoresheje icyo bita 13 balalo long launchers, maze ubundi igakora agasha gakomeye ko guhana byeruye abarwanyi ba FARDC ndetse na SADC yaturutse muri Afurika y'Epfo, ngo ari yihandagaje mu bitero karundura ngo byo kwirimbura mu buryo bwa nyabwo, ariko igasanga M23 ngo yafunze umugeri w'inyuma igakubita itanzitse ndetse igakora na operasiyo kugeza ubu yongeye gutungura abatari bake ku kigwa cy'imirwano. Muti biteye bite? Namakuru yatangiye byibura kumvikana guhera mu joro rishira kuri uyu wa 25 z'ukwezi kwa karindwi, bikavugwa neza ko abasirikare ba FARDC batatse buhumyi nyuma y'uko ngo bahawe amakuru ngo na SADC ngo yibihuha avuga neza ko indege zabo zikora ubutasi nta zindi ni drone ngo zagurukijwe muri ako gace ngo M23 ngo zikabona ko ntayo ihari, ariko ngo wari umutego ukomeye cyane kuko M23 yihishije izo drone ndetse yanazibonye, maze ubundi ngo yigira mu bihuru ahantu hadashobora kubonwa n'umwanzu wari wose kuko ngo izo drone zidakoresha icyo bita infrarouge zishobora kugera munsi ngo zimenye neza ngo ikirimo ni igiki, maze ubundi bigomera mu ndake, aribwo ngo bafashe umwanzuro kugeza ngo kuzamura imodoka bya gisirikare n'abasirikare muri aka gace harimo n'aba FDLR. M23 ntabye imikino birimo yatangiye kwakuriraho ibisasu bya mota ndetse nakoresha niyo mbunda ya 13-1 yitwa Parallels Long Launchers, maze ubundi soko barasivumbirira tumuka. Ambulance rero nyuma y'uko bimenyekanye ambulance nyinshi ndetse na moto kugeza ngo zitwara imirambo zakomeje kuba nyinshi n'inkomere, maze ubundi zijyanwa mu bitaro bya Goma, ibyatumye umuhanda Goma Sake ufungwa bya nyabyo z'ibintu bikadogera. M23 ngo ikongera kwandika izina dore ko inkuru yongeye gukwirakwira muri Goma hose, bari kuvuga ko abasirikare bamaze mu buryo bwa nyabwo ibakubitira kubica muri ibikorwa byose bya gisirikare. Kugeza ubu SADC ntiratangaza abasirikare bayo bapfuye, ariko ngo amakuru ahari arahamya neza ko abarwa byibura muri 6 bashobora kuba baguye muri bitero, dore ko ngo abakomeretse bo bazwi neza ubu bageze ku 10, dore ko binavugwa neza ku ruhande rwa FARDC imirambo yabonetse ndetse na gihari igera ku basirikare 37 bari batatse imbere muri advance pata. Kugeza ubu bivugwa neza ko ari ya FDLR. M23 intare zasarambwe operasiyo zisake ngo zishize ku rundi rwego ku rwego rwa nyuma nyuma y'uko ngo FARDC yari maze iminsi bibasira mu buryo bukomeye, kandi ngo iyi SADC nayo ngo imaze iminsi yarahawe ngo operasiyo ikomeye cyane ngo Springbok kugira ngo ibanze izungu zifatanyije na MONUSCO, ko byose bikomeje kubibera ya sosi yaguyemo inshishi kuko M23 iri kuyumvisha bya nyabyo yikubita itababariye muri izo operasiyo n'ibikorwa bya gisirikare biri kumvikana neza ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa Kongo. Tudatinze cyane hari n'izindi modoka bivugwa neza ko zahangirikiye zigera muri 6, bikaba ari imodoka binini benshi muzi nko ku zina rya Tata. Izo modoka nazo zaguyeho ibisasu kugeza ngo zirapatse no muri ako gace, gusa amafoto na video nabyo mu masegonda make ngo biri buze kutugeraho kuko byose bikomeje kugenda bishyirwa ku marizo sosiyo, akaba ari inkuru ikomeje gukwirakwira bya nyabyo. Ariko nanone ku rundi ruhande tudatinze twerekeze Butembo, ni muri zanzira kugeza ubu zijya neza neza muri uyu murwa mukuru w'ubucuruzi bwo mu murwa mukuru kugeza ubu wa Rubero, bikavugwa neza ko Rubero yose M23 uko byagenda kose igomba kuyigenzura kubi no kubwiza mu operasiyo zidasanzwe n'ibikorwa bya gisirikare. Kugeza ubu batangiye gukora kinyeshamba bagamije kugenda bahabya ndetse banahabura bikomeye abasirikare ba FARDC mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nyuma y'iminsi kugeza ubagerageza ngo kubibasira no kubarasa ntacyo bitayeho. Muti buteye biterero ahangaha ni muri metero bike cyane ngo bigera kuri 7 byonyine, bivugwa neza ko M23 imaze iminsi imenya neza iby'agakundi ndetse n'agakungu k'abasirikare bahaca ngo bari kwikoreshwa patrouille zitagira ishingiro, ariko nanone bari mu duparatuni dutoya cyane turezwamo nk'abasirikare bagera kuri 5-10 mu modoka ntuza ma pickup kugeza ubu ngo nizo bagendagamo. M23 ikimenya mu makuru yabonye neza ko ari ingenzi cyane mu guhabya ndetse no kugira icyo ikora
kugira ngo FRDC itazirarangira igire ngo M23 yaragiye ngahubwe ikomeze icaracara ndetse ikora ibishoboka byose banayiprovoke maze ubundi igira ikosa na rimwe ikora ubundi noneho M23 ikora akazi gakomeye ko kubarasa nta n'umwe basize. Ibi byose ngo rero byakozwe maze ubundi abakomando ba M23 b'intarumiko muri Advance Party ya mbere Special Forces barya igico ibyo bitambushi zikomeye cyane. Abasirikare bagera byibura kuri 25 bari mu pickup agera kuri 3 maze ubundi babarasa umwe ku wundi nta by'imikino birimo banabambura n'izo modoka ndetse bamwe baranashimutwa ku buryo bafashwe. Ibi byose bikaba ari ibikorwa kugeza M23 yakoze kugira ngo yibutse neza FARDC kitagomba gukomeza kwivanga muri mirwano ndetse yemere ko yatsinzwe maze ubundi igiye kwicara ku gatebe yige ibyo bikorwa bya gisirikare M23 ikomeje kubashirira neza kumeza ngo bige muri izo operasyon ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru. Gusa amakuru dufite ava muri aka gace yemeza ko intare zasarambwe kurwana guca byose bifite ishingiro rikomeye ry'ibikorwa bya gisirikare kandi bifite intego ikomeye kugira ngo bakomeze bagaragaze neza ibyo budahangarwa bwabo bafite neza na zamara ku gace ndetse ngo n'abasirikare bakomeze bahabe niba nabohereza ku mirwano batinye nk'uko bikomeza kugenda n'abahageze kugeza ubu ngo bagende bamenya neza ko M23 yataragafuka imvugo rimwe. Ibyo byose bikaba tekanike mbi kandi ya nyuma yo gutsinda umwanzi ngo utarwanye kandi urwanishije mu mutwe byonyine nka kimwe mu gukenera mu mutwe wo mu Rwanda kugira ngo ibikorwa bya gisirikare bikomeze bimuyobere ndetse abuze ayacira n'ayamira. Ibyo bikorwa byose bikaba biri gukorwa na M23 kugeza ubu nko gukomeza gushima mu mutwe abasirikare ba FARDC muri izo operasyon ibikorwa bya gisirikare bikomeje kumvikana muri Kivu y'Amajyaruguru ku butaka bwa Kongo. Gusa mw'abantu mwe M23 nta byo gukina nta nibyo kongera guca ku ruhande irimira ko operasyon yo nta kindi kintu igamije na kimwe buretse kugira ngo yemeze FARDC mu buryo bukomeye muri ibi bikorwa bya gikomando bikaze cyane ku butaka bwa Kongo. Nanone kandi ku rundi ruhande ese mwabimenye ko Gisekedi yongeye kwimeninda agatangaza impamvu kugeza ngo yanga mugenzi we William Ruto uri ku butaka bwa Kongo asobanura ku kibazo kugeza ubu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na M23 mu biganiro yatumiyemo n'abakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo abyitabire avuga idonido ku kibazo gikomeje kuranga igihugu cye by'umwihariko cya M23. Ubwo agiraga kuri William Ruto yemeje neza ko impamvu amwanga urunuka kugeza ngo ari uko avuganira u Rwanda ngo kandi rwaramaze kumugaba aho ibitero ngo by'umwihariko Paul Kagame ngo akanasobanura neza ko ikibazo kiri ku butaka bwa Kongo atari icye ngo ibyo bikaba impamvu ikomeye cyane ngo ituma mwitwara mu buryo bukomeye kuko ngo adasobanura neza iby'akarere kugeza ubu gahanganye nabyo ngo ariko by'umwihariko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kiganiro cyaranzwe no guterana amagambo ariko habonekamo amagambo akomeye cyane agaragaza neza ukuntu Perezida Gisekedi afata umuntu uwo ari we wese udashobora kujya ku ruhande rwe ngo yemeze neza ku Rwanda ndetse ngo n'abanyarwanda ngo aribo bamaze kugaba ibitero ku butaka bwe bifashishije igisirikare cy'u Rwanda cyitwa RDF ngo kigafasha M23 mu buryo bweruye ngo mu guhangana n'ingabo ze ndetse ngo no kuzitsinda kuri ibikorwa byose bya gisirikare biri ku butaka bwe. Ibyo byose ngo bikaba impamvu ifatika we ngo agenderaho yemeza neza ko ngo nta muntu n'umwe wagakwiye gushidikanya ku byo wahora yemeza nka propaganda ikomeye ituma ngo isi yose ngo imenye neza ko ngo u Rwanda ngo rwagabye ibitero kuri ubu butaka nk'imwe mu bikorwa kugeza ubu ngo bigayitse ku rwego rwa nyuma. Perezida Gisekedi asa nk'uwataye umutwe no gutekereza kugeza ku bibazo ngo by'u Rwanda ndetse akanatekereza ngo impamvu u Rwanda rwamugabaho ibitero. Ibyo byose ngo akabikora yirengagije ko M23 ihari nk'abarwanyi bavukiye ku butaka bwa Kongo bagakura ku butaka bwa Kongo bakagirana amasezerano na Leta akaza kwicwa ngo Gisekedi ntabyo akibona. Abazwa kuri icyo kibazo arabyigurutsa mu buryo bukomeye akanatangaza ko M23 yari yarashinwe ngo ibyo kugaruka ngo ize kurwana byo ngo bitari kubaho ariko akibazwa iyi rwana ubu aho yaturutse nabyo bikaba intambara. Icyo cyose kikaba ikibazo cy'ingutu cyerekana neza ko kadashaka gukemura ibibazo n'ubwo u Rwanda ngo rwitegura kujya mu biganiro neza n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntera z'uku kwezi murangura kwa Joao Lourenco nk'umuhuza mukuru ku bibazo karundura. Bikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo by'umwihariko intambara ikomeje kuba umunsi ku wundi n'isaha ku yindi turi no kuvugaho kugeza kuri aka kanya. Si ibyo gusa nanone kandi Kinshasa irakomeza ngo gukoza agati mu ntozi ngo ishaka kuburanisha abayobozi ba M23 ngo bashinjwe ibyaha bikomeye cyane ngo harimo na Koloneli Nangubu uri kuburanishwa ku mugaragaro. Ibi byose ngo bikaba bigamije kugira ngo
wanyu wahinduke nk'umutwe w'iterabwoba ngo ugomba kubazwa ibintu byinshi ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko mu mupango ukaze cyane Perezida Tshisekedi ngo afite wo kugira ngo akarere kose kajye kamagana aba bagabo ngo atazagira aho bakandagiye ngo ntibabafate, ngo ibyo byose bizitwa icyaha gikomeye kugeza ubwo gishobora no kuzahanwa muri ibyo bihugu ngo byose by'akarere. Ni imwe mu nzira kugeza ubu yatangijwe ngo yo gushaka kuganiriza ni kuganira ndetse ngo no gufatira ibihano byeruye abarwanyi ba M23 ngo biciye mu nkiko za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nubwo bizwi neza iyo bibereye ko ari ku butaka kugeza ubu bwabonagana ndetse banagenzuza intwaro uduce twinshi tunayikesheje. Ibyo byose bikaba umutekano ntagereranywa ndetse ntashidikanywaho ko M23 ibiri gukorwa byose ngo ari ikinamico ya Kinshasa, ngo nta n'ikinavuze na rimwe ku ruhande rw'ingabo z'intare za Sarambwe. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, kera kabaye abasirikare b'intare za Sarambwe M23 abaturage batuye mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru bongeye kubibutsa neza ko Colonel Nanga ndetse n'abayobozi bakuru bose ba M23 basezeranyije kenshi cyane aba baturage ko bazatabarwa ndetse no mu rwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru gafatwa. Operation n'ibikorwa bya gisirikare byose uko bizagenda nabyo ngo birasobanurwa ngo n'uburyo abasirikare ndetse n'abasivile ngo batazapfa ku bwinshi, kandi M23 ngo ivuga akantu ku kandi ku buryo ngo izafata uyu mujyi mu gihe cya vuba. Ese izo operations zizategurwa gute? M23 ni gute zinjira muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru Goma? Tuzi neza ngo kurinzwe bikomeye, ibyo byose n'akantu ku kandi bikomeje kujya hanze kandi mu buryo bworoshye cyane na FARDC ngizi idashobora no kugenzura ukuntu ko ariko kose, kuko ngo bidashoboka bitewe n'ubwinshi bw'abasirikare baturutse impande n'impande buzuye muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Ibyo byose bisobanurwa muri izi ngingo zikurikira tujye kongera kukubwira akantu ku kandi. M23 ubu bidasubirwa gufata Goma birashoboka gute? Katuze tubikubwire. Ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, aho bita muri Agise ya Rubaya, nyuma yuko FARDC yateguriye operasiyo Simusiga yo kohereza abacengezi baturutse muri Wazarindo maze ubundi bagacengera Gitore neza mu baturage, ndetse bikavugwa neza ko ari n'abaturage kugeza batuye muri uyu murwa mukuru wa Kuruta bemeye gukorana n'abasirikare ba Wazarindo maze ubundi bakabinjira mu buryo bw'ibanga rikomeye bagatangira gukorana nabo, umusaka udasanzwe wasize M23 ikoze agashya gakomeye. Turaje tukubwire neza iby'izo operasiyo karundura kugeza ubu byongeye gutuma abaturage bagira impagarara zikomeye. Ese ni irihe? Harabanze guhinduka gukorana n'abasirikare ba Zarindo bifite izihe nyungu? Ibyo byose turaje tubikubwire. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, ibiganiro karundura byaberaga i Kampala byahuzaga leta ndetse na M23 kugira ngo barebere hamwe uburyo ki buri ruhande rwombi rushobora kungukira muri iyi mirwano aho bwigahagaraho kugira ngo ikomeze, maze M23 ishira ku meza ingingo nshya kugeza ubu leta itigeze yumva. Ibintu ubwo byongera gusubira irudubi. Leta ya Kinshasa yamaze kwemeza neza ko ikimara kubyumva ndetse na Tshisekedi akabyumva, yikanze mu buryo bukomeye agashaka kwikubita hasi akamenya ko urugamba rwamaze guhindura isura ndetse n'ababasore ibyo bashaka kugeza ubu byamaze no guhindura isura, akabura izo ngingo zose ziramugonga ku rwego rwa nyuma agahitamo gusesa ibiganiro, ndetse ngo ibi byose bikaba byongeye guteza izindi ngaruka zikomeye mu maso y'isi. M23 yongeye kugaragara ite? FARDC iragaragara ite? Ese muri mirwano ninde uri mukuri? Ibyo byose nabyo turaje tubikunyuriremo tukubwira akantu ku kandi. Nanone kandi ku rundi ruhande, biravugwa neza ko imbunda za Satiwani zaguzwe mu Bushinwa n'abasirikare ba FARDC kugeza kuri aka kanya zifashishwaga mu mirwano, byagaragaye neza ko ari ibicupuri bigatuma Abashinwa bahanwa mu buryo bukomeye baba ku butaka bwa Kongo, ndetse mukumva na bamwe batangiye no kwicwa abandi bakamburwa ibinombe. Ese izi mbunda zari zaratakajweho angana iki? Kugeza kano kanya izo mbunda ziherereye hehe? Zanze kurasa ibiki? Turaje tubigarukeho neza gatanu kuri gatanu, bikubiye mu nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi. Neza neza twamaze kugutegurira, turibanda neza ku butaka bwa Kongo tukubwira ibigezweho byose ndetse n'ibikomeje kuvugwa. Niyo mpamvu tuguha ikaze inshuti yacu akadasohoka uherereye hose, nanone nguze twongere duhure turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa. Bibuke kubana natwe, ukanda like subscribe ni kuri utumo tugukore no kunzugira, maze ubundi tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Usibye ibibazo bikomeye by'umutekano muke bikomeje kumvikana neza igoma mu murwa wamaze guhinduka Ville de Morte kugeza kuri aka kanya ubwicanyi ndetse n'ubushimusi ubugizi bwa nabi ubusambo ndetse n'ibindi, abaturage bamaze kurambirwa mu buryo bukomeye kuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwamaze kubatererana mu buryo bweruye kuko ntacyo bukora kugira ngo bukemure ikibazo cy'umutekano muke uhora wumvikana aha hantu. M23 mu gihe bikomeza kwemezwa neza ko yamaze gutegura operasiyo ndetse n'umujyo wose uwo ari wo wose uzategurwa kugira ngo uyu murwa mukuru
ufatwe uko byagenda kose dore ko ari nacyo kigambiriwe muri iyi mirwano karundura E23 irimo yanagosuye umujyi ku rwego rukomeye cyane ku buryo FARDC ndetse n'abayirimo bose n'abayifatanya nabo nta kintu na kimwe bashobora gukora nta n'ubwinyagamburiro bafite kugeza ubwo bakimaze gufungirwa muri umujyi ko byagenda kose murabize neza iby'ibitero karundura bihora byumvikana bigamije gukora abasirikare ba E23 mu nkengero z'umujyi wa Goma harimo na operasiyo izwi cyane ifitwemo n'uruhare kugeza ubu n'abasirikare ba Monisco yiswe Springbok byose byavuze icyo bigeraho mu gihe kugeza ubukirenga umwaka bagerageza bikomeye kurwana na E23 bikanatakariza n'abasirikare ariko n'abandi bakaza bagakomeza gusunika byeruye abasirikare ba leta kugeza ubwo bakihagazeho mu buryo bukomeye nta wapfa kubashigura uko yiboneye kugeza ubu rero harumvikana operasiyo y'abaturage bameze gutegura ubwabo y'ukuntu E23 ishobora kwinjira mu rwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ugafatwa ndetse ngo nibyateguye byo kugira ngo abaturage batapfira ku bwinshi isi yose ikongera igatabaza ndetse na E23 ikagera bihumyi maze ubundi nayo ikazakurwamo na nabi nk'ibyabaye muri 13 ibyo byose ngo byashyizwe ku murongo neza nyuma y'ubutumwa bwinshi bw'abaturage bahora batabaza isa ku yindi basaba E23 kubatabara ngo izibavane muri uwo mwanda w'ibibazo byinshi bikomeje kumvikana muri uyu murwa mukuru wabaye ikibazo gikomeye ku ruhande rw'abaturage ndetse kugeza ubu bakaba binubira bikomeye ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeza kubakorerwa ndetse bigiye no kuzabamaraho abantu ku rwego rukomeye kugeza ubu ati birasobanurwa gute E23 bivugwa neza ko yo nubwo ngo ishobora kujya muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru yiyambariye imyenda y'abasirikare ba FARDC bashobora kugira ngo ni nabo kuko n'ubundi uniform bamaze kwigira ku bwinshi bitewe n'aho bayikura ndetse n'uburyo iboneka byoroshe bikavugwa neza ko uburyo amabandi yinjirira neza uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru ntabashe kumenyekana ndetse benshi bagatekereza ko ngari n'abasirikare ba leta ari nako E23 yaba yarageze no muri uyu murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru Goma ndetse ngo kunageramo bindoro cyane kugera handi hose nyuma y'uko ngo ingoni zose bivugwa neza ko zirinzwe ariko ngo FARDC uburyo kidakontroleka byo biteye n'ubwoba mu buryo bukomeye kugeza ubu usibye kuba FARDC kwikuraho imbunda byoroshe kwikuraho iniforume byoroshe ushobora no gushinga igisirikare neza gisa n'icya FARDC ukoresheje imbunda iniforume n'ibikorwa byari byo byose kugeza ubu FARDC ifite kubera ngo gukunda agasembuye kw'abasirikare bagurisha imyambaro mu buryo bworoshye cyane ndetse usibye n'abasirikare ngo n'abayobozi bakuru bakazitagaguzwa aho babonye ibyo byose bikaba intandaro kugeza uyu mutekano mu cyora wumvikana w'abasirikare batari bo ahubwo ari ibisambo byambara iniforume kugeza ubikajya kujujura by'abaturage E23 rero musura nsha ngo nuko ishobora kwinjira muri uwo murwa mukuru wa Kivu y'amajyaruguru maze ubundi hakumvikana amasasu n'ibikorwa bya